n'umwuka turimo muri iyi minsi tugenda dusa n'abanyomoza cyangwa tuvuguruza cyangwa duhinyuza abadushinja kuvuga ubutumwa bw'ubuntu buha umudendezo umuntu wo gukora ibyaha. Ibyo rero turabyishimiye cyane, ndetse cyane kuko nta butubonaho ibyo batuvuga. Biba byiza rero ko tunabishyira noneho hanze mu nyigisho nk'uko ibyanditswe bibihamya. Rero tubaye ikaze mu by'ukuri, muze mwisange, mwiyumvemo ikaze. Hano nta uri hejuru y'abandi nk'uko tubizi aho twahoze. Hari abatambyi, hari n'abarewi ku ruhande hariya, abandi ni abantu basanzwe. Twebwe rero hano ari pasiteri, ari njye uvuga, ari n'undi udashobora no kuvuga uyu munsi, turareshya imbere y'Imana. Icyakora turakeneranye nk'uko impano y'ubuntu iri kuri buri muntu. Amen. Yewe rero uvuga nitwa Nkurunziza François, ndi mwene so. Nta myaka myinshi rwose mfite mvuye mu isi, iragera nko muri 3, sibyo pasi? Si nk'itatu mvuye mu isi. Ejo bundi 2012 urumva ko ari ejo bundi. Hari abamaze imyaka 90 bavuga hari. Iyo muze kuva mu isi bagira ngo barapfuye, bagira ngo bapfuye. Ndavuga mu byaha nyine iyo twahoze. Rero twatangiye duhimbaza, ndumva tugiye kwinjira mu wundi mwanya, ariko uwo mwanya ndawuharira pasiteri kugira ngo ari we ufata, narangiza kwakira abashyitsi no kubegurira umudendezo, kugira icyo baza kuvuga. Ubwo ndakomezanya ijambo ryanjye, dukomeze dusangira ijambo ry'Imana. Pasiteri rero Haleluya. Yesu ashimwe. Baje kubaramutsa mwese mu izina rya Yesu. Ni umwanya wo kwakirana amateraniro yacu nk'uko mubizi, abarimo ubwisanzure bwinshi, abarimo umudendezo mwinshi. Niyo mpamvu ntarabakira, reka basangiza akantu kankoze ku mutima none ahangaha. Akantu usomye ku rubuga rumwe kavuga ku byerekeranye n'umudayimoni unanutse, ukuntu yahuye n'umudayimoni ubyibushye, noneho baraganira. Umudayimoni ubyibushye n'umudayimoni unanutse baraganira. Karasekeje akantu rwose. Urabona ngo dayimoni inanutse ibaza ibyibushye iti, ko mbona ubyibushye ubigenza ute kugira ngo ube umeze gutyo? Ibyibushye iti, yewe aho mba ntibasenga, bajya kurya ntibasenge ngasangira nabo, bajya kuryama ntibasenge nkararana nabo, nkiyorosa nta mbeho, bajya mu kazi ntibasenge nkagendana nabo mu modoka, bagera mu kazi ntibasenge nkiriranwa nabo, bataha ntibasenge nkatahana nabo. Urumva nta cyambuza guhora, nta cyambuza gutohagira, nta cyambuza gutohagira. Noneho ibyibushye nayo iti, ibyibushye niyo maze kuvuga. Noneho ibyibushye niyo navugaga nyine. Ibyibushye nayo iti, ko mbona unanutse bita. Noneho n'ibyibushye igiye kubaza yandi nanutse. None se we ko mbona unanutse wowe ibite byawe? Noneho nayo iti, wahora n'iki? Aho mba barasenga, iyo bavuye ku kazi barasenga, ubwo sininjira mu nzu. Baba bagiye kurya bagasenga,
nkahunga sindi. Bajya kuryama bagasenga nkarara hanze inyuma y'inzu. Bajya mu modoka bagiye ku kazi bagasenga, ubwo ngasohoka mu modoka nkagenda hanze mu mukungugu no mu muyaga. Bagera ku kazi bagasenga simbivangire mu kazi. Niyo mpamvu mpora nanutse. Bumva none Soma atanze sasa. Uno muvuga butumwa wohereje agakantu. None Soma atanze aravuga ati murwanye umwanzi nawe azabahunga. Ubwo ni cya cyanditswe cya Yakobo yashakaga kugira ngo gufatiraho. Noneho hasi rero atanga nk'inama mbese. Aravuga ati mwige gusenga, mwirukane shitani mu mibereho yanyu ya buri munsi, ye kujya yivanga mu byanyu. Ubu butumwa bugeze ku nshuti n'abavandimwe ukunda kandi wifuriza ibyiza. Umunyumvire ubu butumwa tugiye koherereza inshuti n'abavandimwe bwo kurwanya shitani. Noneho nanjye nabasubije ku rubuga aravuga nti abafite shitani mu mibereho yabo ya buri munsi sinzi niba babasha kumwirukana. Ubundi n'abantu batunzwe n'amasengesho nabo bamera nk'uwo mudayimoni unanutse. Nta turaso batora kuko batiringira ubuntu bwa data. Bahora ku rugamba n'abadayimoni nk'aho Yesu atabakubise inshuro. None mbasomera Abakolosayi 2:13-15 bagira ati kandi ubwo mwari mupfuye musize ibicumuro byanyu no kudakebwa kw'imibiri yanyu, yabahinduranye bazima nawe amaze kutubabarira ibicumuro byacu byose, igahanagura urwandiko rw'imihango rwaturegaga, ikarudukuzaho kurubamba ku musaraba, kandi imaze kunyaga abatware n'abafite ubushobozi ibahemura ku mugaragaro, ibivuga hejuru ku bw'umusaraba. Amen. Haleluya. Amen. Aha rero hari ibyiringiro byacu. Ibyiringiro by'abana b'Imana nuko Satani yamaze gutsindwa. Satani yananeshejwe. Yesu aravuga ati umutware w'iyisaraje, ariko nta ruhare, nta butware, nta cyandwa, nta bushobozi mbese afite. Twebwe rero kubaho kwacu tugukesha uyu nguyu witwa Yesu Kristo. Ubone wavuze ati muhumure, ndabizi muri mu isi kandi harimo imibabaro, ariko nimuhumure nanesheje isi, kandi dore ndi kumwe namwe kugeza kumera y'isi. Aho rero hari ibyiringiro byacu. Niyo mpamvu turyama tugasinzira n'umutekano wose. Ntabwo duhora twikanga ngo ye baba biragenda bite. Ariko se umuntu ubana na Satani mu buzima bwe bwa buri munsi yamwirukana ate, yamurwanya ate? Njya mbabwira ko umuntu adashobora kwiterura mu ntebe yicaye, sibyo? Iyi kamere muntu yigiye mubona hanga, kamere muntu ni shitani wujuje ibyangombwa. Muramushakira hariya ngo yategereje hanze, ngoje ngo mujyane mu modoka. Iyo bamucaha iyo bacyaha Satani basa naho bamubonera hariya hanze. Ariko murumva atari ubujiji bukabije kandi bw'abarokore vrema, abantu bitwa ko basenga. Uravuga mu ndimi kandi urinjiji utazi n'iki ijambo ry'Imana rivuga. Izo ndimi uvuga ninde waziguhaye? Wazikuye izo ndimi uravuga iki? Tekereza umuvuga butumwa vrema. Ubu kandi azi ngo yakoze iyo bwabaga, nyine agiye gufasha abantu. Ubuse urabafasha, ubuse na amahoro bifurije kweli. Uru rugamba bashoyeho urugamba rwarakunaniye. Tekereza ubwo vrema agiye guhahamura abantu ahubwo no gushyira mu mutekano muke. Abo bagiye kujya mu mutekano muke. Uri udasenze dayimoni ubwo murasangiye. Gusangiye na dayimoni uva nawe.
usangiye na dayimoni kubera ko udasenze. Nubwo ubwo dayimoni yaricuza aho mpamvu urebe ko usenga cyangwa udasenga ngo ubone kwinjira mu isahani. Ahubwo ibaze gutekereza ko dayimoni irya. Nimubwire nawe dayimoni ikabyibutswa no kurya. urabona ko ari ikinyoma. Rwose ubu ni ubutumwa bwiza buvugwa cyangwa ni ikinyoma cyamamazwa. Bakundwa rero, iyo tugiriye ubuntu tugaterana dutya, iyo tugiriye ubuntu tugaterana, kuko hariho benshi bifuza guterana batabibona, benshi bo mu cyaro. Ndababwiza ukuri, hariho twaganiraga ejo arira amarira, umuntu w'umugabo muzima barifuza kubona mwene data, ninde twahura, ninde twaterana. Kumaze imyaka umuntu w'umucuranzi nk'uko Maniraga bari hariya akamara imyaka ari gucuranga ariko agakiza wapi ataziriwe na rwe. Noneho yakumva ubutumwa akumva bumukoze ku mutima, nakibaza none se bigenze yasubira hariya gucuranga akumva nta mahoro, nta munezero, yashaka ubundi buzima bamo akabubura. Ndabigenza nte? Agahora yibaza ati ndabigenza nte? Ngo ariyo twebwe turaha, nyamara ubu hari umuturanyi wacu hano utabasha guterana kandi witwa ngo yarizeye, ngo afite ubuntu, ngo ni umunyabuntu, ni uwera, ni umukirano. Ndababwiza ukuri, ubu ngubu dufite ikibazo. Ntabwo tugifite ikibazo n'abapagani, nta nubwo tugifite ikibazo n'abanyamadini, ahubwo ubu dusigaranye ikibazo na bene data b'ibinyoma b'amajina, nabo bitwa abanyabuntu, ariko batigeze bamenya ubuntu bw'Imana icyo ari cyo, batigeze bigishwa n'ubuntu bw'Imana. Ubuntu bw'Imana butwigisha kureka kutubaha Imana, si cyo ubuntu bw'Imana butwigisha. None se ibi bintu byo kuvuga ngo Imana yarambohoye, ngo kwanza ngo imbohora n'iby'amateraniro, ngo nta mpamvu yo guterana, ahubwo ni ukwinjirizaho guterana. None se ahubwo utarushirijeho guterana waba uri mu biki? Ku ijambo ry'Imana mu Baheburayo 10:25 havuga ngo ntimukabure guterana, ntimukirengagize guteranira hamwe nk'uko bamwe ubukweri. Uwabohoye uyu nguyu ni Yesu Kristo, wamuhaye uwo mudendezo wo kudaterana ninde? Dufite ikibazo, ndababwiza ukuri, dufite ikibazo cyo gukosora. Ntuzi ko ari ugukosora. Ubu tugiye gufata umurimo nanone wo kugenda dusanasana ibyo bamajina bangije. Mbona batari ikibazo kweli. Twakiraga abashyitsi tubasogongeza nyine ku munezero dufite wo guterana. Niba uri umushyitsi ukaba winjiye hano aribwo bwa mbere, cyangwa wari umaze igihe udaterana natwe, haguruka udusuhuze, utwibwire, tumenyane, hanyuma dusangire ijambo. Noneho urakoze cyane de. Muri murumuna ba Dieudonné na ba Eric. Yesu ashimwe. Amina. Amen. Amen. Nitwa Ntagwabira Emile. Sinza unabihera. Nayobora itorero bita Pentecote Revival Church, cyaryo muri Kenya. Ubu maze amezi 8 cyangwa umuntu wabihagaritse kubera impamvu zindi ajyanye n'imyaka yanjye, niko mbitekereza. Ndumva imyaka ntabashigaje ubwo ngana gutya, ariko imyaka yanjye ndumva ari 49.
ndumva iyo nshigaje ariyo mike yo kuba narangiza ubuzima cyangwa se ni myinshi simbizi, ariko nkatekereza imyaka maze nkora uyu murimo, ndi mukuri cyangwa se sindi mukuri, ariko muri jyewe nasanze ntari mukuri. ndavuga ni kugira ntegure ubuzima bwanjye bw'iherezo ryanjye nuko najya mukuri. Amezi 8 ndangije nakurikiraga ibiganiro kuri radiyo. Pastor Ngarambe wenda muzi, hari ibihe twagiye tugirana i Bujumbura mu bibazo tukamutumira akaza kubyicaramo. Narinzi ni Gadi na Faranswa, ariko numvise amajwi, nshobora kuba amajwi n'umvise aribo. Muri make twafashe igihe n'umuryango wanjye kugira dushobore gutekereza, twinjire mu kuri kw'ijambo ry'Imana, dusanga tubanze twige dukurikira ibiganiro kuri televiziyo kuri radiyo, turebe icyerekezo Imana ishobora kutwerekezamo. Twagambiriye inshuro nyinshi kuza hano, ariko ntabwo byagendaga bikunda. N'uno munsi madame twari kuzanana, ariko umwana yabyutse afunganye mu mazuru, ntibyaba ngombwa kwaza. Muri make ibiganiro byacu byaratwubatse n'abandi. Buri cyumweru tuba turi kuri radiyo dukurikirana ibiganiro byanyu. Muri make icyo nababwira, mufite umurimo ukomeye nk'uko pasiteri abivuzeho, gusana n'iby'abandi twangije najye ndimo, nabyo mufite uyu murimo ukomeye. Mu yandi magambo, Imana ibahe umugisha, kandi ndishimira kubana namwe muri uyu murimo, nkurikirana ibiganiro byanyu no guterana kwanyu. Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane. Emile Uwiduhaye Emmanuel abana twese Muhurura. Uwiduhaye Emmanuel ya abana je kwifatanya namwe nazanye na Isaac turabana. Nkaste nshaka kunjyana mu gusengera kuko njya mbumva kuri radiyo bati nshaka kunzaza kubareba nanjye. Abana je kwifatanya namwe munsi ni buri munsi icyumweru. Karibu sana. Mukwa mukozi ukuntu buri munsi te. Yego. Ngabire Asumuta na Turutsi Muhanga. Ngabire Asumuta. Sengera muri Aduperi. Uje kwifatanya nawe. Amina. Yazanye na Musare. Musare. Yesu ashimwe. Nanjye nshimiye Imana kugira ahangaha muri ko nyuma. Najyaga numva kuri radiyo muganira abasaza beza bavuga ibyo inzira ijya mu ijuru, ariko bagira inzara n'inyota byo kugira ngo n'amatsiko yo kugira ngo mbabone, ariko mwumva muravuga ibintu bibaye nk'ibyiza, kuko njyewe maze imyaka 43 mu idini ry'itaka ritorero, ariko bikambabaza kuko ari ijambo nagumye mbakurikirana, nawe naragukurikiranye mu mvuga ibyo kwa Mariyamu. Nigeze njya kuba imbata yo kwa Mariyamu, nahabaye imbata imyaka 4, ariko ine yose mvoma harya mu Tanganyika nzamura amazi yo koza abashyitsi b'Abanyarwanda n'Abarundi n'Abanyarwanda. Reka mbe mpagaze gato mbanze niba bizina. Izina ni Bizimana François mu Nyarutarama. Bizimana François. Hariya bahora bavuga ngo ni mu Rwimpyisi n'Abanyahe. Nitwe duhora tumaze iminsi dukora intambara na leta kugira ngo tugire dute ibyo tubirangiriza aho ngaho. Umwana wanjye n'uyu n'umwana wanjye, ariko ngarutse inyuma n'ubu ko nabaye Kabera
imyaka ine mu bubata navomye amazi muhagira abashyitsi ariko nshaka gukorera ijuru ntabwo ari ukuvuga ngo wenda n'iyindi mpamvu ariko mariyamu nkamubona akavuga ngo ntiyituma ntarya ntagira ariko ngenda meze nkamaniwe kugira ngo mbishishoze neza barabimisha mwavuye n'abisobanukiwe imyaka mu myaka ine ariko nanjye wenda afite ubundi bwenge ariko ndaceceka yazashima nanjye nkunda imana kandi shaka imana kandi nyoterwa imana ariko mu gucakura nabayemo mu idini aho ngaho nasanze bancakura kandi narabishishura imyaka 43 ntugire ngo singenzura ndashaje mfite imyaka 60 n'ingahe n'itatu y'ubwenge ubwo rero nkabumva kuri radiyo abasaza bavuga aba bantu baba bafite ubwenge baba barashishoje ubucakura bw'idini n'uburyarya hari abaza kuri televiziyo nabo ndababona ndayigira ngewe ariko hari n'abandi baza bavugira kuri radiyo bamwe ni mwebwe ndavuga tuje n'amaguru n'izi ngabo zanjye ndazibwiye ati nimuze tugende nabo tubarebe abo bantu bishushanya niba batishushanya biragaragara niba abakorera imana nako bafite inyota yo kujya ishaka ijuru nabyo bizagaragara kandi biragaragara twize hari uwadutumye twizanye n'ingabo zanjye n'amaguru buke turaza duca no ku kinamba tugera hano ariko ikintu kitunejeje numvishije ijwi ari wowe nuriya Faransa nanjye nitwa Bizimana Faransa ariko ndabumva numvise ari mwebwe uko muvuga muri radiyo niko muvuga Imana ishimwe noneho ikinejeje imyaka 43 y'ububata muri ADEPR ni ugufata urusyo bakarukugereka hejuru ukagenda urimbata nabaye kwa mariyamu ndagumye namureba ndamwitegereza ariko abahanuzi yigeze ibyo byanyu byaransekire ntabwo nanjye mbyemera yaricezekera kuko nigeze nshaka kwishushanya ngo umupfumu noneho ubupfumu nakoraga n'ubwingano kandi n'ububandi none se ubwo n'abandi niba babikoze batyo ubwo ntibagura gukurura ibyo nzi ahubwo barashaka kumbeshya kandi nanjye narabeshya nk'uko twahuye Yesu ashimwe uwo Yesu rero ukuntu namumenye ntabwo ari Yesu w'umwumva yari yansanze mu Mombasa arambwira ati mwana wanjye aha hantu yanagiye ni Brazzaville Yesu ni wambwiye ngo nimbi Brazzaville ngaruka mu Rwanda ni umugisha wanjye cyangwa ijwi ry'Imana rimbana mu Mombasa aho bita Likoni Misufini irambwira nimba hariya ni naye mungira muri Tanzania ngira na ijwi ry'abadayimoni nigeze rirambwira toya naravuga ngo Taiwan mu Rwanda nta mu Rwanda mageze ni mu mugisha ariko umugisha ni wamiriye nubatse hariya hafi yo kubayisilamu hariya mu Nyagatovu ibyanjye bicikira mu ntoki eze aba bana banjye no mu mugoroba kabiri kuwa mbere yabitangiye rero reka no kubatinza sinatwara umwanya oya biba buhamya gute ko twari turimo turavuga ibyo wari ubivuga ndabyumva ibyo muhora muvuga ndabyumva kuri radiyo ni nacyo gituma nabo hose ndazi ariko burya ibiba biboshye umuntu mu mutwe wa mugani ni nko kugabanya nko kuruhuka ni iryo jambo rishatse kuvuga ndi guhumeka kuko inshuro nyinshi mbese kubera iki umuntu pasiteri ndagusabye ijambo kubera iki muvuga umuntu nababaza ijambo arangiza mukavuga ngo bibe bityo
ubwo bwose ububana none se ubwo ngubwo ni mutugo niba muduhaye uburenganzira rero bari guha umugisha w'ubu kuko kubw'ijambo umbwira uti ngaho ni isanzure twumva noneho urumva nabaye muri ADEPR imyaka ine ngiye batari bambatiza bakanyereka ngo nuru ngigeze za kamere ngo ziracyariho kubera ko nshaka ko kugenzura ngo numve ariko bakambwira ngo sindagera ku gipimo icyo gipimo rero uwo munzani ntabwo ndawusobanukiwe none ngeze ahantu hari bene data ariko nahoraga mbumbishije se buriya imyaka myinshi mugitangira kuvuga hari ubwo mwavugiraga ku yindi radiyo yayindi birukanye narabumvaga nabo abihorera mugakurikirwa n'undi mugabo wundi uzuza uvuga ibintu bya gakondo nawe njya mumva ariko n'ubu yamuvuye Imana ishimwe none rero mbonye abera sinshaka kuvuga amagambo menshi ubwo ndayakunje kuko nababwiye ubuhamya bw'ukuntu naje kuvugana n'umwuka ariko mara amasaha 6 napfuye iyo nzira yose naciye rero nabona higiye ibindi bintu kuko byumvikana yuko atari kubw'abantu ahubwo ari kubwo ubundi buzima buri mu mwuka nawe kumye bakurikirana numva aba bantu bagomba kuba barariye ku musogongero w'uburyo bw'umwuka naje kumenya ko umubiri ufite garani hano iyi minsi yo kwisi aba nawe tuvugana ubu ngubu cyangwa jewe umugoroba nakwiterana banavuye mu mubiri ariko umwuka uburikiri wa wundi ufite yuva n'iyuge hano ku ino si uri mu gipimo cya teste gishobora kugira nk'ubu mfite 60 n'ingahe ni 3 ariko iyo 60 ishobora kuba ariyo mu mubiri mu mwuka urumva nzakomeza nimba mu mubiri nzakomeza ngende ni aba bantu bibegere umuntu apfuye bamuhira mu bitaka bikabara n'ubazamba umubiri ariko umwuka uzakomeza ugende niko nabibona aho hantu rero navuye mvuye mu mubiri kuko namaze amasaha 6 namaze kwitegereza mbona yuko ari umuntu umeze nk'uko uvuye mu mubiri ariko uwo muntu uvuyemo n'ubundi ameze nkanjye sinzi ukuntu nabibashushanyiriza kumenya ko umubiri wavuye umwuka wavuye mu mubiri ariko ari umuntu nyamuntu ufatika ari umuntu nyamuntu ni ukuvuga ngo umuntu afite iyavana mu mubiri ku isi agaca mu rugendo agenda nk'umuntu ariko agafite n'aho agenda kandi ari umuntu witwa umuntu ibyo bintu rero kugira ngo mbibahishurire turi kumwe ni ikibazo ni ukuvuga ngo umuntu niba avuye mu mubiri w'inyama n'amaraso avuyemo ari umwuka ariko umwuka uba ari umuntu ariko naribonye ndagenda iyo ngiyo ariko tongere tuvugana ahandi magambo 3 muyihanganire kandi sinje kubavangira Imana ishimwe nabonye isi y'umubiri inyama n'amaraso mbona isi y'umwijima ariyo itegekwa n'umugaba w'umwijima aho niho naciye munyumve neza yeza muri kunyumva munyumve ibyo nibyo nabonye ntabwo ari byo ndi kufindira hano ndangije mbona ikindi gihugu cya gatatu aricyo cy'umucyo umucyo warurushije nyine uyu nguyu wo bukeya ndavuga hano turubu ariko nubwo bambwiraga nabarebaga ariko naje kubabona nyuma ndumva byabaguhamya ariko ubwo sinabavangiye noneho uwo muntu abantu ngenda umva naragendaga ku kantu kameze nka brancard nk'akantu ariko aho nageze abantu baranyihishaga noneho mu kugenda numvise igihe bambwira yuko mvuye ku isi ngenda aho nageze ku mupaka w'ikuzimu nahagenze iminota 15 kuva ikuzimu ngenda nca mu iyo nzira nahagenze ngo amasaha 3 numvaga bivugira muri Zamiri mu bwenge ntabwo nabonye babibwira w'ikuzimu ngiye kujya mu ijuru nahagenze iminota 15 ibyo rero sinzi niba muri bukurikirana abantu benshi n'abanyamwuka bafite ubwenge bari kumva ibyo mvuga noneho aho hantu
nagiye bambwiye ko ari mu ijuru noneho ngiye kubona mbona abari bashoreye gutya basukumaga gutyo umwe aciye iburyo ndaciye ibumoso mbona binjiye mu mazu baragenda bajya aho ngaho ngiye kumva numva n'impapuro ziri mu kuvuga gutya gutya n'amajwi avuga ariko ntashobora kumva nk'abantu bari hariya ngiye kumva numva bansubije mu mubiri garuka mu mubiri nshaka kuvuga ngo ikirere nshatse kuvuga ngo yewe nabonye isi y'abantu barya bakanywa n'umubiri aribo bitwa ngewe umuntu ashobora gusohokamo haba ari none haba ari mu wundi mwanya akagenda bigaragaza ngo ngewe neretswe ikuzimu nerekwa no ku isi hirya yaho ubwo ni ibihugu bingahe bitatu umwijima umucyo imana umwijima n'umucyo ijuru n'isi ni ukuvuga ngo ibyo bintu biko ari bitatu biriho yenda bahamya nemeza yuko ibyo bintu biriho nicyo kintu cyanzanye kugira ngo nanjye nze guterana n'abera batakitaye ku by'ibyiringiro by'indamu y'isi n'inda nini kuko aguhisha ibanga ategura irindi kandi ariza rikora nkana ikintu nkana nicyo cyatumye nza hano gukwepa kumbeshya ikintu nyireba kandi nashobora kukubaza urugero kubatse iriya hoteli yitwa Sido bari Sido ku gahato dushaka gukubitwa ngiye nagatanze ubundi natanze n'ibihumbi bingana badusabaga ibihumbi 46 mama natanze nk'icumi gutyo ariko kubaza kandi bakatwereka yuko nutabikora wiba imana ugiye kuzajya mu muriro ukazapfa nawe nibazaho usanga ubunyage bw'agahato agahato k'ikiziriko kandi ubona cyangwa utabona ugira ubwoba n'ubundi narabumvaga ariko ntabemera nza kuza rero none mbonye iryo toro n'ubundi kandi ngeze hariya ndavuga narakabaza mwejuru ndwara gusigira abantu sauti ijwi ryawe niryo ryambwiye ni babandi uriya namwumvaga kandi yarivuze imana ishimwe none rero naje n'ingabo zanjye ebyiri mfashe abageni bo muri ADPR ni umudiyakoni ugize ngo uramubwira ibintu byo mu idini no mu itorero ariko bimwe agaragara akagaceceka yakumera nabi yakuzengereza ukazengera kugirirwa ubuntu rero n'Imana nta bene data mwe yende namwe sindabita bene data ariko muri abavandi umva ijambo shatse kugirirwa ubuntu kubona ubuntu n'ubuntu utanga burenze mbivuze nabi guhishurirwa ukavumburirwa ntuvumbure ukavumburirwa ukagirirwa ubuntu n'Imana ikakuvumburira ikakumenera akantu k'ibanga ngo de ikakagushyiramo ni ubuntu butangaje ntabwo rero abantu baragirirwa ubuntu ntibaramenya n'ubuntu nibabona ubuntu bakagirirwa ubuntu bazabona amahoro mu mitima ariko kwifindira maze ubwo nubwo mvuze menshi nashatse kuvuga ngo hari ubwoko butazameneka byaba n'ingoma igihumbi uzajya kwa shitani bwanze bukomeza hari n'ubwoko bwagira ubu ng'abanjye ndabazi ngo mvuze baranyumva ngo kandi niyo mvuze mu ijwi niyo bahamagaye baranyumva bakitaba ubwo muranyumva abo bantu bagirirwa ubuntu rero ngira ngo ni karemano abandi rero niyo wadona ntibazamemera ntibazanabyumva bizaba byose bibahiteho wavuze warimo abadasenga ngo bari hapfa ibyo ni ibyabo se ibyabo ni ukwidunda no kwiceza kuko ni ubuntu ni ka pointi bagira nta kantu kangana gutya mana ngo wamara kukabona ubwo buntu
ni umudendezo buryo bwo kutabizi. Ushobora kugenda abandi bantu bakabona wigendesha gutya kumva uri kuringa uringa Yesu uringa Imana ukagenda uringa Imana yawe ariko ntabwo babimenya bakwita umusazi. Hari ijambo bavuze mu gitondo ngiye kurangiriza ngiye kukubwira uvuze iby'ubuntu bw'Imana abandi bantu bakubona batari aba ngaba baje hano waba umusazi ntabwo bakwemerera. None se urumva bazabimenya bate kandi mudahujije bo barahita hano abandi bahita hano abavuza abagarura ni shortcut ni bishoboka ni ibintu bitashoboka kubabwira ngo iby'iyo Mana n'inzira ijya mu ijuru uhinduka umusazi. Niyo mpamvu rero numvishije ntabwo bishoboka abo buntu n'umudendezo nabo kugenda bagacinzira iyo ngiyo jyanama iyo hirya barakomeza. Imana ibahe umugisha. Nabibwiraga muntu nababwiye ko nitwa Bizimana François Nduwinyarutarama, imyaka 43 muri ADPR, imyaka 63 yo kubaho ibindi Imana gubugisha mwene data. Ntibishoboka kwiyumanganya. Ntibishoboka niba bagize ngo bakaguhumura gato gusa ugahumuka ugasogongera ku buntu. Ewa ntabwo bishoboka ko wakwiyumanganya ngo ureke kuvuga ibyo wabonye. Buriya ngo ribaruwa riraye. Ibi bintu yaratangiye kutubwira by'ikabera kwa Mariyamu. Yaciye hagati ariko nacyo turi kumwe. Mze turi kumwe. Uzabiduha neza. Kuko jyewe ubona ahangaha nigeze kuba ku murambo w'umuntu umaze iminsi 3 ngo yapfuye kandi abeshya ariko nkabyemera. Nkabyemera kabisa. Iminsi 3 nari nyiri umunyeshuri nkiva ku ishuri ntarayishyira n'amakayi hasi bati rero baragushaka kwa pasiteri none ahangaha ni wowe Imana yatoranije wo gucunga umujakazi w'Imana wavuye mu mubiri wagiye mu ijuru. Rero ubwo nari ngikizwa nyine mfite ubushyuhe. Naraguhagurukiye sinzi niba nariye no kwa pasiteri hageze barankaribisha nsanga nige n'undi musore umwe n'abandi bakobwa babiri n'uwo uryamye nyine mu buriri wapfuye. Ndababwiza ukuri ibintu niboneye gutya kirya gihe narabyemeraga 100%. Ubu ngubu kwizera n'ikindi kintu kabisa. Ubona ya meza ko rubaho hari umuntu ushobora kujya impaka hano za ngo turwane avuga ngo ni icyuma. Woka ngo cyaboneka iki ni igiti ati wapi iki ni icyuma genda kizi ukizi ute kwa icyuma kandi ari urubaho hatuya ndakubiza uko naho wagitwika kigashya reza uvuga ati ni icyuma gishonze. Ibi narabyiboneye ubwanjye nyuma bamugana abafaransa bavuga ngo kugira ngo usimbuke neza ngo urabanza ugasubira nyuma niho naje gusubiza ubwenge kugera ngo ariko biriya bintu nari ndimo ni ibintu cy'ikweri ko umuntu yahumekaga ndeba yaruha akavuga kugira ngo tumuhindukize ariko nyine nawe akavuga nyine mu cyayenge ku buryo atari buri muntu nyine wakumva ibyo ari byo ariko mugenzi we nyine baziranye akaba ari we udusobanurira icyo avuze. Iyo yumvaga ananiwe nyine arushye twe bagiye kumuhindukiza yaravuga ngo bwana direct kumbe kwa bwana mulisahau kugeuza koti la mjakazi. Ngo mwibagiwe guhindura umubiri w'umujakazi nyine.
tugasaba Imana imbabazi, Imana tubabarire twibagiwe, tugahindukiza umuntu urema, umuntu muzima gutya, ariko ngo yapfuye ngo ari mu ijuru n'iki. Reka rero azagaruka, kandi agaruka imburagihe kubera inzara, yumvise inzara imuriye agaruka imburagihe. Azatubwira ibintu yabonye iyo ngiyo mu ijuru. Ndabwiza ukuri, ni igihe wari sekreteri wandika byose, byavuga byose nandika, ndabyizera 100% nyine ndumva ko ari byaya. Ndabwiza ukuri muze, ibivuga ntabwo ari buri wese wapfa kubyumva, ariko umutse gato Imana ikaguhumura. Tekereza nko Mariyamu vrema bavuga ngo yabayeho ubuzima bwo kutarya no kutanywa, kurya no kunywa n'iyitubi. Reka da, no kurya ntiyaryaga no kunywa, ntabwo yaryaga ntiyanywaga, ntakarabe, ntahindura igitambaro, ntagira ate, mbese akaba umwenda ntiwasazaga, umwenda ntusaza. Noneho wakubwira ngo ukumenya ni ibitangaza byo mu rwego rwo hejuru, ariko noneho washyira mu bwenge cyangwa washyira mu gaciro kose, none ibi bitangaza bimaze iki? Ninde Mariyamu yabwirije agakizwa? Ninde Mariyamu yabwiye ijambo rizima ry'Imana irihe? Nta jambo ntaki. Ni ibintu gusa Francois rero atubwiye gushize rero kuri radio, avuga ngo abantu bazaga kumubaza niba atabonye ababo iyo mu ijuru, kuko ngo yahoragayo iminsi myinshi niyo yabaga mu ijuru. Rero winjira mu irembo ry'ijuru wese yaramubona, none bakajya kumubaza nta kanaka batuboneye, ati wa abantu bakongera bagasubira mu kiriyo, bati wacu yararimbutse. Ndabwiza ukuri, ibintu musaza mvuga vrema ni ibintu, hari isi twabayemo y'umwijima, wabashaga kujya n'ikuzimu kabisa ukabona iby'ikuzimu, ariko ntubimenye. Byaba ibyo mu ijuru nabyo ukabona ibikezi, ukabonye ibyo mu ijuru, wareba ibyo mu isi nabyo umaze mu imyaka 43 ugasanga byose niri, none bikagucanga. Wagira amahirwe rero ukumva ngo ti akantu karakubise, ubwonko bubaye nk'umukanguka, ariko buriya narindi mu biki kweli, biriya bintu narindimo. Ahangaha rero niho Imana igaragara kweri ko imenya abayo. Buri Imana izabayo, hamwe n'ubwo bujiji bwose, avoma amazi azamuka ajya koza ibirenge nabera harya abashyitsi baza ikabera, yego rata. Numva iyo mbegeti ya buri munsi azamuka ajya koza ibirenge by'abakozi b'Imana, azi ngo ari gukorera Imana, ngo ari ahantu nyine ahera, nyine urava ikabera ahera. Hari undi mushyitsi rero dufite n'abangaha, hari undi waba uje nyuma, umushyitsi waba uje nyuma, karibu mwene data. Muraho, ndabashubije mu izina rya Yesu. Ubushize nari naje kandi nanone ndagarutse, nyuma y'uko ngenda mbumva icyo twaraganiriye, hari ijambo umusaza avuze ati sinari nabamenye. Avugishije kuri kuko Farawo yabwiye Mose, avuga ati Uwiteka abamenye. Farawo aravuga ati ntabwo Uwiteka amuzi, ariko uko byaramuzi, Imana niduhana umugisha. Noneho rero nyuma y'uko mbumva nakunze kumva, ndabumva kugeza ubu, hari igihe kimwe kizagera nze mbane namwe. Ko nabwiye na madamu, ndamubwira rero madamu, njya numva ibi bintu njyewe ntazabigumamo, mubwiza ukuri. Ndamubwira abantu bashakira ubugingo mu bintu, kandi mu byo turirimba tugira indirimbo nziza mu Protestant zisingiza umusaraba, z'agakiza nziza cyane.
zivuga ngo nta kindi gihesha gukiranuka, ibyo biba bihakanye urambirije ababiha, nta kindi gihesha gukiranuka mu munsi no mu ijuru ndetse kwizera ko wogejwe de n'amaraso ya Yesu, hama ukajya gushakira mu bindi bintu, urumva ubuyobye. Ntabwo rero ngiye ibintu ntabwo nzabivamo. Gusa umunsi umwe yarantunguye, ndavuga numva nejejwe nuko asobanukirwa ubutumwa bwiza, kuko nyuma y'uko mumenya nubwo ntavugira mu madini yabo kuko byamukoraho, ariko ngenda mbwiriza umwe hari igihe mpura n'umuyobozi umudiyakoni tukaganira, twaganira akavuga ngo ibyo bintu nibyo, ariko igihe cyo kubivuga ni iki, ntabwo ari iki, ibaza se n'ibyari izo bumbi n'ibumbi yitwa ko yakijijwe, ko ibi ariyo fondasiyo y'agakiza, ko umuntu mwihaguruka igihe yakabaye mu byo yagakoze byose. Icyo ni ikintu cy'ingenzi, kumenya ko yabyawe n'Imana, kumenya ko amagambo twizera avuga ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwa ubugingo buhoraho. Harya mubaze nase ikintu gipfa kirongera kigapfa, ikiza ko mwumva muzane ibintu byinshi, agakiza twahawe ni provisoire. Mubyo twabaye Imana ihorana igowe. Uko urakaye uswanye na madamu iraka ikabira gusita, wavuga uti Imana imbabarire, ikongera ikakwandika. Kandi ibintu byabo biba bicanga cyane, kuko ndabyibuka ntangira kujya mu rusengero, iyo mwene data yabaga yarateye intambwe yo kwizera Yesu umwami n'umukiza, iyo bahamagaraga bihana akaza inshuro nyinshi, baravuga bati reka da, ntabwo ufite kwizera, warababariwe. Ntiwumva ko kwizera ari imwe? Uwazaga inshuro nyinshi akunda kugaruka, bambwiraga ko adafite kugira gute kwizera. Bivuze iki? Kwizera ni rimwe gusa bikaba bihagije niwe umwana w'Imana iteka ryose. Kubera ko nicyo za ndirimbo nyinshi tugira tugira indirimbo rwose zigenda zivuga igitambo cy'amaraso ya Yesu, ariko kandi igitambo cya Yesu cyatanzwe rimwe ngo bibe bihagije by'iteka ryose. Hari umwe tujya tugira akunda kuvuga ijambo ryiza, ngo ntabwo bazarimbuka kuko bakoze icyaha, ahubwo bazarimbuka kuko Imana yatanze imbabazi ntibazakike. Akavuga ngo kutakira Yesu ni ukwiyanga. Uwo rero mwumva cyane. Hari igihe mbigereranya nuko abantu baba barakoze icyaha bagashyirwa muri gereza, noneho umuyobozi mukuru runaka akabwira ati mutaha, akavuga ati amayeri y'abantu ntawamenya, bamwe bagataha, akavuga ati tweka dutahe, umuyobozi atanze imbabazi. Ariko akavuga bati reka da, ntawamenya, baragira ngo twice bizamenyeka, reka twigumira aha ngaha. Niko njya mbigereranya. Aha, icyo ndashaka kuvuga ni iki, nuko kumenya ubutumwa bwiza biranezeza. Kumenya ubuntu bw'Imana bubonerwa muri Kristo Yesu biranezeza. Umugabo wita Pawulo yajyaga akunda kuvuga ngo ndabasabira kugira ngo muhishurirwe urukundo rw'Imana n'uburebure bwarwo iyo umuntu ashyira urukundo rw'Imana yagaragaje muri Kristo Yesu, agira umunezero, agenda nta mutima umukira iki urubanza. Kandi iyo urebye ukuntu mu myizerere y'abavandimwe ibivangavanze, mu Baheburayo bavuga ko Yakobo umuntu w'imitima ibiri anamuka mu nzira ze zose. Ikindi kandi mu Baheburayo 11 avuga ku ntwari zo kwizera, ko umuntu utizera Imana bishoboka ko ayinezeza. Kandi ntekereza ko nubwo bagiye batuvangavanga bakadushyira mu bintu, buriya bivuga kwizera ntabwo ivuga iby'inzu batwigishije n'ibyo guterwaho inyama. Abavandimwe bari bavuga ati Imana iguteyeho inyama, ntacyo ushaka guterwaho inyama, poreza, shaka ibiporeza, inyama zizasigomba. Akenshi ntabwo wabyibuka utarize, rebe iyo habayeho nko kugira misi utarya rwose urahonga tu, ariko nuporeza ibintu ugaporeza amata masisi. Rero ntabwo iyo kwizera bivugwa hariya, ntabwo ari ukwizera amazu, ntabwo ari ukwizera kujya muri Amerika, ni ukwizera kuzabana n'Imana. Kandi Imana ntibeshya, ko mu magambo yayo irabigaragaza. Pawulo mu bice 8 yigeze kuvuga, aravuga ngo mbese ninde uzarega intore z'Imana? Ni Imana.
kandi ariyo yatanze umwana wayo ni Yesu Kristo kandi ariwe wazipfiriye. Nuko rero kumenya ubutumwa bwiza biranezeza kuko bitanga umudendezo. Umuntu agenda ntabwo aba ari mu bubata. Pawulo niwe wavuze ngo ntabwo mvuka twahuye ntabwo ari ubwoba udusubiza mu bubata, ahubwo twahawe n'uw'imbaraga. Rero iyo umuntu akigenda n'ubwoba ndatekereza abakiri mu bubata nako si ugutekereza ni ihame dabi, kuko nimba umuntu yagendana gukora akizera ntama w'Imana ukuraho ibyaha bya mwisi n'undi akaba akigenda n'ubwoba, urumva ni nka kakanyoni kanzapfa nzakira simbizi. Ibyo rero ntabwo ari ukwizera, kuko mu definition yo kwizera ntabwo kwizera ni ukumenya ibyiringiro kandi ushidikanya ko bizaba. Kandi ntabwo umuntu yizera icyo afite, ahubwo yizera icyo adafite kandi akabyizera ko ari ukuri. Imana y'amahoro nitugire neza. Muri gahunda yanyu navugaga nezezwa no kugenda ntera intambwe iyo kumenya ubutumwa bwiza, cyane ko numva mugenda munakoma aho ushaka ko munakoma. Nko mu gitondo mwa kiganiro numvaga nacyo mbakeneyeho kivuga nyuma y'agakiza, ubuzima bwa nyuma y'agakiza. Numva murashotoye, numva umutima wawe ndavuga ndaterera kuko by'ukuri koko umuntu wahindukiriye Imana, umuntu wamenye Imana ntagasigara uko yarazi. Nubwo atari Imana ijana ku ijana, ako kantu gashyiremo ko dufite ubumuga twisanganye. Aribwo Pawulo yavuze mu bice 7 avuga intambara ya kamere n'iy'umwuka. Avugamo ijambo ryiza 25 n'icyo gice, aravuga ngo Imana ishinga kuko izajya insindishiriza ku bwa Yesu Kristo Umwami wacu. Amen. Nuko ahita avuga ukuntu ayo magambo arayamanuka akavuga imvune za kamere kujya atangirira gukora ibyiza, ariko kuko intege nke agasanga yakoze ibibi akavuga ati sijya ubikora, ahubwo ni icyaha kimbamo. Navuga ngo mbonye ishyano, ninde wankiza umubiri untera urupfu. Aravuga ngo Imana ishimwe, gutabarwa kwacu guturuka ku Mana. Haleluya. Umusaraba Imana y'amahoro n'ibanga. Noneho rero muncokoje, ariko kandi ihe cyane icyawe na muncokoje icyawe na uvuga nyuma y'agakiza, nyuma y'ukuntu akijijwe. Ubona ko bazakaye bari abantu babesikoro, ariko nyuma y'uko bakiza